Rero guys, murabizi ko Niyori na Dete agakungu ko ntibazagacikaho. Niyori ntazapfa kuva kuri Dete. Niyori akomeje umugambi mubi wo gukomeza gucudikana na Dete, kandi turabizi ko ibi byose aribyo bimukozeho. Ese guys, urabona Nyambo azapfa gusubirana na Niyori? Muhaye ikaze hano kuri Venke Empire. Niba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo bayakora subscribe, tugendane mu zindi behind the scenes zose za filime yacu Ibanga umunsi ku munsi. Ese guys, kubona Dete yamaze kubera Niyori icyorezo, ubona Dete azava kuri Niyori bigenze ute? Ese Niyori we azacika kuri Dete bigenze ute? Ese guys, ubona Nyambo azapfa kubabarira Niyori agicudikana na Dete? Niba uri umukunzi wa filime yacu Ibanga, ndagusaba ibitekerezo byawe. Niba ukurikirana filime yacu Ibanga, ese Dete urabona azapfa kuva kuri Niyori? Ese Niyori kugira ngo atandukane na Dete murabona bizagenda ute? Ese Niyori azabigenza ute kugira ngo abe yatandukana na Dete? Guys, murabizi ko tubemera cyane. Ese Nyambo we azabasha gusubirana na Niyori, kandi Niyori tuzi ko akigendera mu bugeso bubi? Guys, nimba uri umunyamuryango, ndagusaba ibitekerezo byawe kuri filime yacu Ibanga. Kandi niba ari nabwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, ndagusaba kugira ngo usige subscribe hasi aho, ujye unabona behind the scenes zose za filime yacu Ibanga umunsi ku munsi. Ese guys, wowe kubona Dete umubona ute? Ese ubona Dete na Ive bazapfa kuva ku bintu? Ese ubona Ive we, ko tuzi ko atongera kwemera Niyori ko yinjira hariya iwabo, ubona Niyori azabigenza ute kugira ngo abe yahura na Nyambo? Ese mama Niyori haba hari akantu agiye gukorera Niyori karatuma ahura na Nyambo? Guys, turabizi ko Tereza akunda Niyori, kandi turabizi ko Tereza anakunda Nyambo bya nyabyo, kandi turabizi ko na Niyori nabwo nubwo agira agatubera akajije katurumbira, turabizi ko akunda Nyambo. Ariko se murabona ko Nyambo araza kubabarira Niyori amakosa yose yakoze kandi agikururana na Dete? Niba uri umunyamuryango, ndagusaba kutabura kuri episode iyo ari yo yose ya filime yacu Ibanga, ndetse na behind the scenes iyo ari yo yose ya filime yacu Ibanga. Kandi murabizi ko tubemera cyane, niyo mpamvu twe tuba turi hano ngo tube twabagezaho ibikorwa byose bya filime yacu Ibanga. Kandi niba uri umukunzi w'Ibanga, ndagushimira. Ese guys, mwibarijeho gatoya, ubona Niyori azabasha kongera gusubirana na Nyambo? Ese ubona bishoboka? Ese ubona Nyambo bishoboka ko yongera kubabarira Niyori amakosa yose yakoze akayirengagiza? Guys, biri kure. Niyori mu gihe azaba agicudikanye na Dete, Nyambo ntituzi ko azapfa kubabarira Niyori. Bizava kure. Nyambo kandi turabizi ko akunda Niyori, ariko Niyori mu gihe atarisubiraho ngo areke ubugeso bubi bw'abari kugenderamo, Nyambo turabizi ko batazigera bongera guhuza. Ese guys, Niyori na Nyambo mubona bataberanye? Ese ubona urukundo rwa Niyo na Nyambo nirubura muri filime yacu Ibanga, ubona itarahita ibiha? Ndagusaba ibitekerezo byawe niba uri umunyamuryango. Kandi nimba aribwo bwa mbere ugeze hano kuri Venke Empire, murabizi ikintu cya mbere kiba gisabwa ni ukugira ngo ube wakora subscribe, mundi tugendere mu zindi behind the scenes zose za filime yacu Ibanga. Kandi niba warakoze subscribe hano kuri Venke Empire, ndagushimira, uri umuntu w'intwari wahisemo neza. Kandi murabizi ko tubemera cyane, murabizi ko ibikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi rimwe tuba turi gukorera. Ese guys, kubona Yves uri hariya atemera ko Nyambo yongera guhura na Niyori, ese kubona na Niyori akomeje kugendera mu bugeso bubi we na Dete, ahubwo nabe yashakisha uburyo yahura na Nyambo ngo abe yamusaba imbabazi, murabona filime yacu iri kugana he? Ese filime yacu Ibanga uyibona ute? Guys, ndagusaba ibitekerezo byawe niba uri umunyamuryango wa filime yacu Ibanga. Kandi niba warakoze subscribe hano kuri Venke Empire, tanga igitekerezo cyawe ube wambwira ukuntu filime yacu Ibanga uyibona. Kandi murabizi ko tubemera cyane, murabizi ko kugira tube turi hano ari mwebwe muba mutumye turi hano, murabizi ko ibikorwa byose tuba turi gukora umunsi ku munsi ari mwe tuba turi gukorera. Guys, rero natinze mu magambo, murabizi ko ibikorwa byacu ari byo byivugira. Ndagusaba kutabura kuri episode iyo ari yose ya filime yacu Ibanga, ndetse na behind the scenes yose Ibanga. Ndabakunda cyane, muri abantu b'intwari, kandi murakoze cyane, ndabashimiye.